Yes, twagarutse ku ishuri ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mwe mukurikiye The Bridge TV. Nanashimira wakoze subscribe kandi nawe utarayikora uyikore kugira ngo dukomeze twagura ikiraro kiduhuza n'amasomo, inama za buri munsi ndetse n'ibiganiro biduhugura kandi bikanatwungura ubumenyi bugiye butandukanye. Buri munsi ni ukwiga, njye narababwiye ngo buri munsi uko ubyutse uri muzima, buri munsi uko Imana iguhaye amahirwe yo kubyuka umeze neza, ukora ibintu byose bigakunda, uba ukiri wa mukandida, uba ukiri kuri rwa rutonde ruteganyirijwe ibyiza. Niyo mpamvu utagomba gucika intege, uraza ukiga, icyo utazi urakiga. Ubundi kuri iyi si njye mbona ikintu tuzi cyonyine tuzi neza ni uko tuzapfa, ibindi byose umuntu arabyiga akabaza agashaka amakuru, naho kuba uzapfa bwo cyangwa uzava mu mubiri isaha n'isaha, ibyo ni ibintu ugomba kuba uzi neza, n'umwana muto ibyo bintu aba abizi. Rero kugira ngo dukomeze twungure ubumenyi bwacu dufite, dukomeze tubwongere, ni ukuza buri munsi tukiga, tugahasoringa, tukongera bya bindi twari dusanzwe tuzi, tukongeraho ibindi, cyane ko uko iminsi ihinduka idusaba guhindukana nayo. Uyu munsi rero nifuje yuko turebera hamwe amwe mu masomo ari mu gitabo The Millionaire Next Door. Iki ni igitabo cyakunzwe cyane, ni igitabo cyanditswe na Thomas G. Stalin ndetse na mugenzi we William Danko, kikaba cyarasohotse mu mwaka w'1996. Iki ni igitabo cyakunzwe cyane kubera ko cyagiye kigaruka gisobanura neza itandukaniro riri hagati y'umukire ndetse n'umukene, by'umwihariko kigendeye ku myitwarire bagira. Buriya baravuga ngo ushobora kuba ukize, ufite amafaranga, ariko baravuga ngo nanone buriya iyo ufite amafaranga ikigoye si ukuyashaka, ahubwo ikigoye ni ukuyarinda, ni ukuyashakira sekirite, ni ukuyashakira imbaraga zikomeza kuyabungabunga kugira ngo uyagumane, kugira ngo uyahorane, ari nacyo bita nyine imbaraga cyangwa ubushobozi ufite. Buriya amafaranga bashobora kuyaguha, cyane ko buriya ugiye kureba usanga amafaranga akora ibintu bibiri. Buriya umuntu uyafite akamenya kuyabyaza umusaruro cyangwa akayafata neza uko yakagombye kuba akoreshwa, amugirira akamaro. Gusa none amafaranga ashobora kuba intwaro yo kurimbura uyafite. Niyo mpamvu rero bavuga yuko ubundi umukire yakagombye kuba apimirwa ku myitwarire agira, ku mitungo afite, urugero nk'amafaranga cyangwa n'ibindi bintu atunze, kubera yuko tubona n'ababigira ariko wabona hagashira igihe gitoya bakabitakaza, cyangwa ugasanga abatari babifite babibakuyeho. Kubera iki? Kubera imyitwarire babagizeho. Niyo mpamvu bavuga yuko nyine hari disipurine yakagombye kuba ikora ku mafaranga kugira ngo uyagumane, ukomeze ugumane izo mbaraga zayo, agume mu biganza byawe, bisa nk'aho ari ukuyareshya, kuyongoshyeshya kugira ngo nyine ukomeze uyagundire. Iki gitabo rero kibigarukaho kibisobanura neza, kibwiza abantu kuri ko gutunga amafaranga atari cyo cya mbere, ahubwo kuyagumana, gukomeza kuba uyafitiye umutekano, ari cyo kintu kirenze ibindi bintu byose. Iki gitabo rero kirabisobanura, nabyo ngira ngo turebe. By'umwihariko reka twifashishe ingero, kubera ko nacyo cyagiye kigaruka ku ngero, akenshi kibanze ku bushakashatsi bwagiye bukorerwa ku banyamerika, kigaragaza yuko abanyamerika benshi, abatunze hejuru ya miliyoni y'amadolari, babayeho ubuzima bwo munsi y'ayo mafaranga, ku buryo ureba wa muntu nyine ureba ukabona amafaranga atunze ntagamusa. Gusa nanone ibyo bigaragaza yuko ari nka kwa kundi bavuga ngo hari ubwoko bubiri bw'abakire, hari umukire wa nyawe, hari n'ushaka kwigaragaza nk'abakire. Nyine ubwo urabyumva nawe, ushaka kwigaragaza nk'umukire na wundi wora wishyira mu ndorerwamo ngo abantu bamubone, abantu bamuha atansiyo kubera yuko yaguze imodoka nshyashya igezweho, yaguze telefone nshyashya igezweho. Nyamara wa wundi tubona nyine afite imitungo, ababizi ni bake, ashobora gusanga ari abamugaragiye, abana be cyangwa inshuti ze za hafi, ariko abandi bantu bakure, ku buryo mushobora guruka ukavuga ati uno muntu ukanamusuzugura, ariko mu by'ukuri afite amafaranga menshi cyane. Hari n'undi rero ari we nyine ushaka kwigaragaza nk'umukire, ushobora gukoresha nyine bwa bushobozi wenda bw'umukire, akaba yabitira, ugasanga yewe anakorera uwo mukire ufite amafaranga, ariko amurusha kwambara ibintu bihenze, amurusha kugenda mu modoka ihenze, aba mu nzu nziza kumurusha. Uwo rero ni wandi ushaka kwigaragaza nk'umukire ariko utari muri cya cyiciro cy'abakire. Hanyuma rero iki gitabo cyagiye gitanga ingero nyinshi, gusa natwe reka twifashishe uru rugero. Dufite umugabo umwe witwa Kagabo. Uyu mugabo ni umunyamafaranga, afite inzu nziza abamo, afite abakozi bamukorera buri kimwe, yaba ari abakora amasuku yo mu rugo, abamutekera, ndetse n'abandi bakora imirimo itandukanye, harimo n'abashoferi bamutwara. Ahinduranya imodoka buri munsi, afite imodoka zigera kuri 7, yewe urebye aba mu buzima buhenze. Dufite n'undi mugabo wa kabiri witwa Emi. Ni umugabo utuye hafi ye, afite imodoka imwe agendamo ndetse ayimaranye imyaka 5. Si nziza cyane,
ku buryo wayigereranya n'izi modoka za Kagabo. Ikindi aba mu nzu iciriritse ubona iri munsi y'amafaranga yinjiza ku kwezi. Muri make uyu mugabo bita Emmy abayeho ubuzima bworoheje we n'umuryango we ugereranyije n'ubuzima Kagabo abayemo. Uyu mugabo bita Emmy imirimo imwe yo mu rugo nk'uko Kagabo abigenza, imirimo yose bakaba bayimukorera, ugafite abakozi bakora mu rugo, yaba ari abakora muri jaride, yaba ari abamutwara, abamutekera mu buzima bwa buri munsi, bose arabafite. Hanyuma umugabo Emmy we afite amafaranga, ariko bimwe muri byo we n'umuryango we barafatanya bakabyikorera. Buriya nyine usanga akenshi wenda ntabwo tubibona mu gihugu cy'u Rwanda cyane, ariko nko muri bihugu byo hanze byateye imbere usanga nko muri weekend igihe abantu batakoze nyine ushobora gufata udukoresho tw'amasuku ukikorera amasuku mu rugo, cyane ko hari muri biriya bihugu byo hanze usanga nyine ikintu cyitwa gukora amasuku, gukora mu majaride, usanga nyine aba ari ibintu bihembwa amafaranga, bitanga amafaranga menshi. Rero hari ukuntu we uyu Emmy afatanya n'umuryango we bagafata udukoresho bakikorera amasuku mu rugo. Hanyuma uyu Kagabo we ni umukire, agaragara neza, agendana n'abahenze, anywera ahantu harenze, agendana n'ibigezweho kwanza. Ariko uyu Emmy we abayeho mu buzima buciye bugufi kandi yinjiza amafaranga menshi. Tunavuge yuko binjiza amafaranga angana, ariko uyu nguyu abaye mu buzima busa nk'ubworoheje. Aba bantu babiri ukuri kwa nyako kuri hano hanze, cyangwa abantu ukuntu bahita babibona iyo turebye, tujya tubona uyu Kagabo kubera ko ubuzima abayemo byose bidisipurayinga kuba ari umukire, kuba afite ibintu byiza bihenze, kuba anywera ahantu harenze, kuba agendana n'abantu barenze, kuba afite imodoka zirenze kandi azihinduranya buri munsi, afite abantu bamufasha buri kimwe, yaba ari abamutekera, yaba ari abamukorera imirimo yose yo mu rugo. Hanyuma uyu Emmy kuri kw'abantu nabwo kuraza kuvuga yuko uyu muntu ari umukene, ariko iki gitabo cyo gisobanura yuko uyu muntu wigaragaza nk'aho afite ibintu bihenze bya buri munsi aba atari umukire, ahubwo ari wa muntu uba ushaka kwigaragaza nk'umukire, kubera yuko hari n'aho kigera kigatanga urugero yuko uyu muntu abaye afite akazi kamuhemba wenda miliyoni 10 ku kwezi, abantu babiri bafite akazi kabahemba miliyoni 10 ku kwezi, bafite imyitwarire itandukanye nk'uko tumaze kubibona, bakabirukana ku kazi. Urebye neza wazasanga uyu Emmy ubayeho ubuzima buri munsi y'amafaranga ahembwa, ubuzima bwose ashobora kubwakira kubera ko yavuye ku kazi akiga kubyaza umusaruro amafaranga yahembwe. Ariko uyu muntu wabagaho mu buzima bugize busa nk'aho buhenze cyane, umushahara ushobora gusanga waramubereye nk'uburozi, ku buryo ushobora kumushyira hariya ibintu bikamugora, ubuzima bwa hano hanze bukamugora. Ngira ngo murabizi hano hanze hari umuntu natwe usibye naho hanze wenda muri Amerika bakorewe buno bushakashatsi, usibye ko kino gitabo y'urebye usanga nubwo kibanze ku banyamerika cyane, ni ukuri kuri hano hanze no ku isi yose, nawe ushobora kubyumva ugahita ubitekereza ukavuga ati bino bintu nibyo, kubera yuko tuzi abantu umuntu agakora imyaka 30 y'ubuzima bwe bwose, ariko yajya mu myaka ya pansiyo, imyaka y'izabukuru, ugasanga ni wa muntu uri kurwanira n'abantu, ni wa wundi uri kurwanira ntago bamfasha kwivuza. Ukibaza ese mu myaka wenda nka 15 yamaze ari ku kazi yari ari gukora iki? Ugasanga ari kubura n'igihumbi cyo kuba yakwifashisha mu rugo bisanzwe, kandi yarakoze wenda ahembwa umushahara w'ibihumbi 300 400, ariko wa muntu wahoze mu buzima busanzwe wenda ataninjiza 50 ku kwezi, ariko akora imirimo isanzwe, ugasanga ahubwo niwe ugiye kugaburira wa muntu wamaze ku kazi imyaka hafi y'ubuzima bwe bwose. Tujya tubibona nicyo rero ahanini iki gitabo gishingiraho, ko kwizigama cyangwa kwiga kwizigamira, kabone nubwo abantu batabona yuko ufite amafaranga cyangwa utari umukire, ari byo bintu bya mbere. Ahanini cyagiye kigaragaza yuko kwizigamira ari byo bintu bya mbere. Ubushakashatsi rero bwo muri iki gitabo bugaragaza ko abanyamerika bafite miliyoni cyangwa se barengeje miliyoni y'amadolari babayeho nyine ubuzima buri munsi y'amafaranga batunze. Ikindi kandi iki gitabo ikintu gikomeye ikindi cyagaragaje ni uko abanyamerika 50% barengeje miliyoni y'amadolari, uba usanga atari amafaranga barazwe n'ababyeyi babo, bose naba barayakoreye. Ngira ngo iki gitabo murumva yuko cyanashishikariza abantu gukomeza gufightinga, gukomeza kurwana. Ni rwa rugendo turimo rwo gukomeza kwiyungura ubumenyi bugiye butandukanye. Bagaragaje yuko abanyamerika 50% batunze arenga miliyoni y'idolari, atari abantu bagiye bayahabwa n'ababyeyi cyangwa ngo bayaragwe nyine n'imiryango yabo, ahubwo ari abantu bagiye bafightinga bakayikorera ku giti cyabo. Aba rero nibo twakwita yuko twarebera mu ndorerwamo y'abakire bahazaza. Ubundi nyine ni ukuri kuri hano hanze, cyangwa se ibyo tubona, abakire, umukire aba ari wa muntu nyine
ufite sekirite y'amafaranga cyangwa ufite umutekano ku bigendanye n'amafaranga, ari nabyo twita imbaraga, ku buryo nyine niyo ushobora kumugusha hasi ariko akaba afite izindi tekinike yakoresha kugira ngo yongere yizamure yijyane hejuru. Ari nacyo rero umuntu aba yashishikariza abantu ikintu cyo kwizigamira, ari naryo somo hanini baba bashaka gukuramo. Buriya kubera yuko buriya ari umugabo nihabwa intebe, ushobora kuba none nyine ufite amafaranga cyangwa ufite akazi kaguhemba amafaranga menshi, ariko buriya wazabibona ari uko bakagukuyeho ugataha ugasanga n'andi ibihumbi 10 wizigamye ugasanga biragoranye. Rero ikintu tuba dushaka kumva aha ngaha, niba uri umukire cyangwa ufite ahantu ukura amafaranga runaka, tangira wizigamire, kuko nyine ubushakashatsi n'ubundi bwakomeje kugaragaza yuko umuntu buri gihe ushaka kwemeza abantu ari uko aba yumva asuzugurwa, nyine aba yumva nyine bamusuzuguye, batazi ko ari umukire, agashaka attention y'abantu kugira ngo akomeze abyerekane. Iyo rero ntabwo tumubara nk'umukire, ahubwo tumubara nk'umuntu ushaka kwigaragaza nk'umukire, nk'uko kino gitabo kibigaruka. Hanyuma wa wundi utuje ariko tuzi yuko hari ahantu akura amafaranga, urabizi ko hari ahantu akura amafaranga ariko ntamugaragaraho, uyu rero niwe bita umukire, cyangwa nyine umuntu ufite amafaranga utabyigaragariza cyangwa mutabona ngo uhite ubimenya, ariko ukuri kwa nyako akaba afite amafaranga. Dukomeze tubane no mu bindi biganiro. Rero iki gitabo ni kinini cyane, ntabwo twakirangiza twagisoma, ni ukujya tugenda nitubona akanya tukajya turinda dusoma utuntu tw'ingenzi turimo, kuko kirimo ingingo nyinshi zisobanurira umuntu ibigendanye n'ubukire cyangwa ibigendanye n'amafaranga. Ni rwa rugendo rwo gukomeza kubaka ubumenyi buduhuza n'ubukire, kandi butwungura ibindi bintu bigiye bitandukanye byadufasha gukomeza kwavansa. Hani kuri The Bridge TV wahageze, niba ari ubwa mbere uhageze, ikintu uba ugomba gukora ni ugukanda subscribe, dukomeza tukabana no mu bindi biganiro, andi masomo agiye atandukanye, inama za buri munsi. Ngende Kivu West, dukomeze tubane buri munsi. Ndabashimiye, mukomeze mugire ibihe byiza.